ushobora kuba hari igihe ugeramo ukumva urasenga ariko Imana ntikumva bitewe n'ibyo uri kunyuramo. Ndagira ngo nkubwire ngo ibyo bihe ntibikagukange, ahubwo bijye bigutera imbaraga zo kurushaho kwegerana n'Imana, zo kurushaho gusabana n'Imana. Wicara utekereze iby'Imana yagukoreye byose, usubize amaso inyuma urebe bya bindi byose Imana yagukoreye, maze bigutere gushima. Ufate umwanya usenge ushima. Wibuke uburyo Imana yakurinze urupfu, wibuke uburyo Imana yagutabaye, yakurengeye, yagukijije indwara. Wibuke uburyo Imana yarinze abawe, byose yagukoreye ubiyishimire. Hanyuma uzamure isengesho ryawe uti Imana usingizwe, uhabwe icyubahiro, ntiwirengagije amasengesho yanjye, ntiwaretse kungirira neza. Zaburi ya 66:3 niho havuga ngo mubwire Imana muti erega ibyo wakoze biratangaje, abanzi bawe barabebera kubera ububasha bwawe buhambaye. Nk'umudamu cyangwa umukobwa ndagira ngo Yahuwa akwitoranyirize, akwiyegereze, akugire icyaremwe gishya, agucumbikire mu rugo rw'ingoro ye, aho uzahaga ibyiza bibonekiwe mu ngoro ye, ntacyo uzamusaba ngo akwime. Kugira ngo rero Imana ikwitoranyirize, ikwishimire, ikwiyegereze, nuko ugomba kumenya wowe mudamu, wowe mukobwa, icyo wahamagariwe. Ko Imana yaguhamagariye kuyikorera, kugira urukundo no kwera imbuto nziza aho waba uri hose. Icya mbere rero ugomba kumenya ni ukureka Imana ikaba mu buzima bwawe, ikayobora intambwe zawe. Ugasenga, ugasoma ijambo ry'Imana buri munsi, ukubaka kwizera kwawe, hanyuma ukubaha umuremyi wawe. Numwubaha bizatuma ugendera mu mategeko ye, kuko uyubaha agakora n'ibyo amategeko avuga, agakora n'ibyo gukiranuka, akagendera mu mategeko y'Imana, agira urukundo, arangwa n'imico myiza. Aho ugiye, aho waba uri hose, babona ko uri umugore, uri umukobwa uzi ubwenge, uri umugore cyangwa umukobwa utandukanye n'abandi. Ariko ubwo uzi kuba uri mu bantu, wahagaruka abantu bagasigara bumiwe bitewe n'amagambo yakuvaga mu kanwa, bitewe n'imico yawe mibi. Ni wowe uvuga abandi, ni wowe uca inyuma umugabo wawe, ni wowe usebanya, uteranya, ni wowe ibintu byose bibi bibarizwaho, biteye isoni. Uyu munsi rero ndashaka ko umugore uhindutse, uba icyaremwe gishya, umukobwa, umudamu uhesha ab'icyubahiro, uhesha ab'ishema, umudamu urangwa n'urukundo, amagambo yose aguturuka mu kanwa akagirira uwo afasha, akagira uwo agirira umumaro. Bera icyitegerereza abandi badamu, abandi bakobwa, urangwa n'urukundo kandi uhagaze mu